hano ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Utagira pasiporo ariko ufite identite muri Kristo, uri umuturage w'ijuru. Urara hariya bita muri Barinyahe, muri twatuzu tungana dutya. Harya harabera mperutse kwasura umupfakazi, arambwira ati umwami yarayanganirije, nsanga yamuganirije ibyanjye, arara mu nzu isa n'umwobo. Nubwo tuzi ko batamenyekana, ariko ijuru riganira nabo, turi birangirire. Hahirwa uwubaha Imana akita ku mategeko y'Imana, uwo ntazanyeganyezwa kandi azibukwa iteka. Zaburi 112 turasoma umurongo wa mbere tugere ku murongo wa 10. Nyuma turi busoze gusoma mu rwandiko Paul yandikiye Abakorinto rwa 2 ibice 6 n'umurongo wa 8 tugere ku murongo wa 10. Zaburi 112 umurongo wa mbere aragira hati: Haleluya, hahirwa uwubaha Uwiteka akishimira cyane amategeko ye. Urubyaro rw'uwo ruzagira amaboko mu isi. Umuryango w'abatunganye uzahabwa umugisha. Ubutunzi n'ubukire biri mu rugo rwe, gukiranuka kwe guhoraho iteka ryose. Abatunganye umucyo ubavira mu mwijima, uvira ugira imbabazi n'ibambe agakiranuka. Hahirwa ugira imbabazi akaguriza abandi, agakora imirimo ye uburyo butunganye, kuko atazanyeganyezwa iteka. Umukiranutsi azibukwa iteka ryose. Ntazatinya inkuru mbi, umutima we urakomeye wiringiye Uwiteka. Umutima we urahamye, ntazatinya kugeza ubwo azabonera ibyo ashakira abanzi be. Yaranyanyagije, yahaye abakene, gukiranuka kwe guhoraho iteka ryose. Ihembe rye rizashyiranwa hejuru icyubahiro. Umunyabyaha azabireba ababare, ahekenya amenyo ayage, icyo umunyabyaha yifuza kizabura. Amen. Urwa 2 rw'Abakorinto ibice 6 turasoma duhereye ku murongo wa 3 tugere ku murongo wa 10. Arabohora TV ishakiro ry'ubutumwa bwiza, umusemburo w'agakiza. Arabohora TV. Ndabinginze mwagize umugisha wo kwiga, mujye musoma Bibiliya kugira ngo umwuka w'abasatuzi utazatumara. Ukazi w'Imana, mimi natumikia Mungu, Bwana aliye hai, siwezi kuipanga nyumba. Niko bajya batwigisha abantu ba wa mwuka. Wakoreye Imana ntabwo ashobora gupanga mu nzu imyaka 2. Nana arikwambiye hivyo. Bazereraga mu butayu ari abakiranutsi, bamburwaga ibyabo ari abakiranutsi, babicishije inkota ari abakiranutsi, babataye mu muriro ari abakiranutsi, kandi ibyo byose ngo babikoraga iteka bafite amaso yo kwizera Imana, ngo bakavuga ngo umwami atubikiye undi mudugudu, hakurya y'ubu buzima hari ubundi, mu cyubahiro no mu buhemu uwubaha Imana ntazanyeganyezwa. Mu cyubahiro no mu buhemu, mu mugayo no mwishimwe. Dutekerezwa ko turi abashukanyi, ariko turi abukuri. Dutekerezwa ko turi abatamenyekana, nyamara turi birangirire. Dusa n'abagiye gupfa, ariko dore turi bazima. Dusa n'abahanwa, ariko ntitwicwa. Dusa n'abababara, ariko twishima iteka. Dusa n'abakene, nyamara dutungishije benshi. Dusa n'abatagira icyo bafite, nyamara dufite byose. Amen. Ijambo nifuje kuganira namwe mbaramutsa nirivuga umugisha w'abera bizeye Kristo. Umugisha w'abera bizeye Kristo. Muri Zaburi ariho nasanzwe umugisha w'112. Usomye Zaburi y'111 ukagera ku 118, ni Zaburi zitangirana ishimwe. Zose zitangira ku ijambo rivuga haleluya, haleluya, haleluya. Kuva kuri iyo Zaburi y'111
kugera kuri zaburi 118 ni zaburi zifite titre ya haleluya, ni zaburi zishimwe. Ushatse kumenya aho uyu mugisha ukomoka, usome zaburi 101, ntari busome ku mpamvu y'umwanya, uhereye ku murongo wa mbere kugera ku murongo wa 10 ari wo wa nyuma. Imana irahimbarizwa imirimo ikomeye yakoze. Ariko wasoza iyo zaburi ku murongo wa 10 hakavuga ngo kubaha Uwiteka ni ishingiro ry'ubwenge, abakora ibyo bafite ubwenge nyakuri, ishimwe rye rihoraho iteka ryose. Aha ni continuité, ni zaburi y'112 ariko ifatanye n'iya 11. Uyu muntu ahita atangira avuga ngo haleluya, hahirwa uwubaha Uwiteka. Ahimbaje Imana ariko asimbukiye ku muntu. Haleluya nukuvuga ngo Imana ishimwe, ariko arasimbutse aravuze ngo hahirwa uwubaha Uwiteka kandi akishimira amategeko ye. Iyi zaburi ndavuga ku bintu bitatu bikomeye. Icya mbere, yitwa ko ari umugisha. Muri iminsi mikuru usanga abantu boherezanya message, ndakwifuriza umugisha, be blessed, blessings, baraka nyingi tele, mubarikiwe sana, ibintu happy new year, ni imigisha baba bari kwifuriza umuntu. Hano haravuga ngo dore umugisha wabubaha Imana, ari wo mugisha wabera, ari wo mugisha w'abakiranutsi, kandi abo sabandi nabacungujwe igiciro cy'amaraso y'umwami. Abo nibo bitwa abera, nibo torero, nibo banyamugisha. Icya mbere muri zaburi haravuga ngo abo bantu bahirwa, hahirwa uwubaha Uwiteka akishimira cyane amategeko ye. Muri zaburi zose kandi no mu isezerano rya kera, ibyanditswe byera bifite amazina menshi, ariko cyane cyane ibitabo 5 bya Mose byitwa amategeko y'Uwiteka. Amagambo y'Imana niyo yitwa amategeko y'Uwiteka, akitwa amateka y'Uwiteka, akitwa inkuru z'Imana, akitwa ijambo ry'Imana, akitwa umutsima w'Imana. Ijambo rya mbere rirerekana umuntu wubaha Imana ikimuranga. Umuntu wagize umugisha wo kubaha Imana, ikintu kimuranga ni kimwe kibumbiye mu byinshi. Bibiliya iravuga ku murongo wa mbere haravuga ngo hahirwa uwubaha Imana akishimira cyane, akishimira cyane amategeko y'Uwiteka. Usomye mu rurimi rw'icyongereza cyangwa se mu zindi ndimi, ntabwo ari ukwishima emotionnel, ahubwo ni ukwita cyane, to delight. Nukuvuga ngo nta kindi kimunezeza, ikimunezeza cyose gikomoka mu mategeko y'Imana, kuko amategeko y'Imana niyo yerekana guverinema y'Imana. Amategeko y'Imana niyo yereka imibereho yabubaha Imana. Aya magambo y'Imana niyo arimo ibyiringiro by'abayubaha. Aya magambo y'Imana niyo yerekana ubuzima bw'abayubaha. Bibiliya yose ni amategeko y'Imana, ni amagambo y'Imana, ni ubuzima bw'abera. Uyu muntu rero icya mbere arangwa no kwita, kwishimira cyane amategeko y'Imana. Ijambo rya kabiri riravuga ngo none se uyu muntu ikimuranga ko ari kwishimira amategeko y'Imana, iyo migisha akomora mu kwita cyane ku mategeko y'Imana ni iyihe? Iyo migisha rero y'uyu muntu wubaha Imana witwa umukiranutsi iri ku murongo wa 2 kugera ku murongo wa 7. Havuga iki? Uyu mwanditsi wa zaburi atangiye kuvuga ngo hahirwa uwubaha Uwiteka akishimira cyane amategeko ye. Yarirukanse asanga ntabwo akiri umwe, ahubwo asanga hari urubyaro rw'abubaha Imana. Ku murongo wa 2 haravuga ngo urubyaro rw'uwubaha Imana ntabwo ari umuntu umwe, ahubwo baragenda bagwira, kuko bizeye Yesu. Yesu aje mu isi yaravuze ngo kandi yaje mube, musubize ngo abe ntibagira bate, ntibamwemera.
ngo ariko icyakora abamwemeye bose yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Aba ni wo muryango w'abubaha Imana. Bibiliya iravuga ngo kandi umuryango w'abatunganye uzahabwa umugisha. Ngaha ahantu harimo ijambo nyakuri. Umugisha w'abubaha Imana nimwumve murebe muri Zaburi maze dusimukire mu isezerano rya kera. N'ubwoko haravuga ngo uyu muryango w'abatunganye, icya mbere uzahabwa umugisha, icya kabiri ubutunzi n'ubukire biri mu rugo rwa wa muntu wubaha Imana. Ntabwo ari ubutunzi bw'imodokari, ni ubutunzi mu buryo bw'umwuka, ni ubutunzi bukomoka muri aya mategeko y'Imana, muri aya magambo y'Imana. Haravuga ngo kandi ubutunzi n'ubukire ngo biri mu rugo rwe, kandi ngo gukiranuka k'uyu muntu wubaha Imana ngo kuzahoraho iteka ryose. Bibiliya ikavuga rero ngo dore umugisha ukurikiraho, ngo umucyo uvira abo bubaha Imana mu mwijima. Natangaye, umucyo mu mwijima. Yesu yaravuze ngo, kandi hari korali yabiririmbye, isi Yesu yayigereranije n'umwijima. Kubera iki? Harimo umwijima w'uburyo butatu. Icya mbere ni umwijima w'icyaha. Isi n'ubwiyaga, nubwo mureba uko twambaye, nubwo mureba ibyo twishimira nk'imigisha, ariko muzagende murebe kenshi mu isi y'abatubaha Imana, ibyo byinshi ahenshi bikomoka ku cyaha. Umuntu yakwica umuntu agatunga kandi mukamwubaha. Umuntu yasambana agakira akiga akaminuza afite icyaha kandi abantu bakavuga ngo uyu ni umuhanga. Ariko ni mwumva umugisha w'abubaha Imana, Bibiliya iravuga ngo kandi uyu muntu abatunganye umucyo ubavira mu mwijima, kandi uvira ugira imbabazi akagira ibambe agakiranuka. Ijambo ry'Imana ritubwira ko umucyo uvira mu mwijima ni Yesu. Tugeze mu gihe cya Noheli, Yesu yaraje ngo hari ahantu hitwaga i Galilaya y'abapagani. Muri Matayo haravuga ngo kandi icyo gihe muri Galilaya y'abapagani ngo umucyo warabamurikiye bava mu mwijima. Abubaha Imana twagize umugisha yuko umucyo wa Yesu, umucyo ubutumwa bwiza, umucyo w'agakiza kadashira gakomoka ku musaraba, kandi umucyo udakomoka ku kindi, ukomoka kuri Yesu. Yesu yaravuze ngo ni jyewe mucyo w'isi, ni jyewe mucyo w'ukuri, ni jyewe mucyo. Kandi urubyaro rwe aravuga ngo namwe abankurikiye muri umucyo w'isi. Amen. Muri umucyo w'isi, kandi muri umudugudu uri ku mpinga y'umusozi, yemwe muri n'umunyu w'isi. Umugisha w'abubaha Imana, Imana yaduhinduye umucyo. Twagize umugisha wo kubaha Imana, twishimira ibikomoka muri aya mategeko y'Imana. Imana iduhindura umucyo, kandi uwo mucyo ngo nuko Imana ituvira umucyo mu mwijima. Imana ivira umucyo umuntu wubaha Imana akishimira ijambo ry'Imana. Icya mbere, mbese uwo mwijima ni uwuhe? Umwijima wa mbere, itorero abubaha Imana turimo, tugenda mu isi y'icyaha, tugenda mu isi y'umwijima. Uwo ni wo mucyo wa mbere Imana yatubiriye. Yaratubiriye tuva mu mwijima w'icyaha tujya mu mucyo w'ubugingo. Yohana aravuga ngo kandi twebwe twavuye mu mwijima tujya mu mucyo, kandi twavuye mu rupfu tujya mu bugingo. Umwijima w'icyaha, isi itwikiriwe n'umwijima w'icyaha. Usibye abagiriwe ubuntu n'Imana bakizera Yesu, nibo bamurikiwe n'ijambo ry'Imana bahinduka umucyo. Nta bwenge, nta buhanga, nta butunzi, nta cyubahiro cyagukiza icyaha. Kubera iki? Yohana 3:6 aravuga ngo kandi Imana yakunze abari mu isi cyane, itanga umwana wayo w'ikinege, kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahabwe ubugingo buhoraho. Kandi wazaba avuye mu mucyo azaba avuye mu mwijima w'urupfu yinjiye mu mucyo w'ubugingo.
hari undi mwijima abubaha Imana, Imana igituviramo, igituvira umucyo mu mwijima w'umubabaro. Kuba twaramurikiye umucyo tukava mu cyaha, ariko ubuzima bwa gikristo n'ubuzima duhura n'imibabaro n'intambara z'uburyo bukomeye. Ariko uwo mucyo, kuko twubaha Imana, Imana igitubira umucyo mu mwijima w'umubabaro. Nicyo gituma hajya hatoboka isoko umuntu utaramenye Yesu ataririmba. Umuntu akaririmba ngo ubwo umwami Yesu ankunda ndamahoro, naho ndiho naho napfa nzi ko nkundwa n'Imana. Yesu ajyamo ibyo nkennye no mu mwijima. Uwo ni umwijima w'imibabaro. Kandi hari umwijima wa gatatu uvuga ngo kandi hariho n'umwijima w'urupfu. Kuba uyu munsi turi mu itorero turapfa. Abarokore bajya bakunda gushima cyane ngo sinzapfa. Uzapfa? Sinzapfa nzarama? No, utakufa. Ejo nahoze nitegereza, hari umuvandimwe wanyohereje akamesaje, arangije arambwira ati narapfakaye. Ntabwo nari nzi ko yapfakaye, kandi yashatse nyuma yanjye imyaka 10. Ntabwo nari mbizi. Aba muri Australia. Arambwira ati Masumbati, wamenye ko napfakaye? Ntabwo nabimenye. Arangije arambwira ijambo rimpumuriza, arambwira ariko nubwo napfakaye ndacyari umuntu w'Imana. Imana igitumurikira umucyo no mu rupfu. Amakuba akomeye utashobora, umubabaro w'urupfu, nta kintu gihumuriza umuntu wapfushije, ntabyo. Ariko umwuka w'Imana, ijambo ry'Imana bijya bitumurikira no mu mwijima w'urupfu. Bibiliya rero igahindukira ikavuga ngo kandi uwo nguwo azakora imirimo ye mu buryo butunganye. Umuntu wubaha Imana akora imirimo ye mu buryo butunganye. Yaba imirimo y'Imana muri business y'Imana ayikora mu buryo butunganye, muri integrite, muri honnêteté, muri sincérité. Akora imirimo ye mu buryo butunganye, yaba no muri business y'isi, yaba akora umurimo wa leta, yaba akora umurimo wa gisirikare, yaba akora umurimo w'iki, yaba ari umuzamu mu rugo, yaba ari umunamba, ntiyiba. Akora imirimo ye mu buryo butunganye. Uwubaha Imana akora imirimo mu buryo butunganye. Ndabinginze mwagize umugisha wo kwiga, mujye musoma Bibiliya kugira ngo umwuka w'abasatuzi utazatumara. Hano haravuga ngo akora imirimo ye ari upright, agenda mu nzira yatunganye, kandi imirimo ye ibinonosoye. Kuba uyu munsi wa none akora iyi mirimo ye atunganye, kandi iyi mirimo yose yamara kuyikora, hari amasezerano abiri. Isezerano rya mbere haravuga ngo kubw'ibyo uyu mukiranutsi ntazanyeganyezwa, kandi kubw'ibyo uyu mukiranutsi azibukwa iteka ryose. Umuntu wubaha Imana ntabwo anyeganyezwa. Haleluya. Paul natangaye nsoma mu gitondo iri jambo, aravuga ngo kandi twiha agaciro nk'abantu bubaha Imana bagabura ibyayo. Ariko avuga ahantu akorera uwo murimo ni mu isi. Aravuga ngo haba mu cyubahiro cyangwa mu buhemu. Nusoma mu rurimi rw'igifaransa haravuga ngo baba batwubashye cyangwa baduhemuye. Gukorera Imana uyu munsi abantu babiha agaciro nk'ibintu birimo icyubahiro, birimo amafaranga, birimo kugubwa neza, birimo kwambara neza. Ariko nusoma ibyanditswe byera, twubaha Imana dushonje, tukubaha Imana duhaze, twubaha Imana batwubashye, twubaha Imana batwibagiwe, twubaha Imana badutaye kure, twubaha Imana turi hafi, twubaha Imana dufite umuryango, twaba tubyaye tutabyaye. Bibiliya iravuga ngo mu buhemu no mu cyubahiro tukagira agaciro. Gukorera Imana ntabwo ari bya bindi by'abantu bavuga ngo wakoreye Imana. Mtumishi wa Mungu hawezi kuipanga nyumba bongo yako. Mkozi w'Imana, mimi natumikia Mungu Bwana aliye hai, siwezi kuipanga nyumba. Niko bajya batwigisha ba bantu ba wa mwuka. Wakoreye Imana ntabwo ashobora gupanga mu nzu imyaka 2. Nana alikwambia hivyo? Bazereraga mu butayu ari abakiranutsi, bamburwaga ibyabo ari abakiranutsi, babicishije inkota ari abakiranutsi, babataye mu muriro ari abakiranutsi. Kandi ibyo byose ngo babikoraga iteka bafite amaso yo kwizera Imana, ngo bakavuga ngo umwami atubikiye undi mudugudu, hakurya y'ubu buzima hari ubundi, mu cyubahiro no mu buhemu. Uwubaha Imana
ntazanyeganyezwa. Hano Paul aravuga ngo abantu bagatekereza ko twapfuye, nyamara turi bazima. Hari igihe abantu bashobora kukureba bakavuga turiya we rwararangiye, uriya we nta future, ko batari ko arashaje, uzi ko asaze yaho, uzi ko apfuye, ariko Imana ikabimure bigasanga ni muzima. Paul aravuga ngo kandi abantu batureba ibyo tubwiriza, abantu bareba uko twihangana, abantu bareba uko tubayeho tudataha Imana, ngo bagatekereza ko twayobye, ngo turabashukanyi, ngo ariko nyamara ntabwo turabashukanyi, turabukuri. Ngo abantu bakadutekereza ko tutamenyekana mu isi iri umwijima. Hari ibintu bimenyerewe ko umuntu yamenyekanye. Ubu ku isi ya none ni competition. Ubu hari abantu bari celebre, usanga baba turiya superstar. Mu ngero nyinshi zo mu isi usanga bavuga baturiya we ni igihangange, uriya ni superstar, uriya ni star. Paulo aza kubimenya aya magambo yabwira abakorino ngo nubwo abantu batekereza ko tutamenyekana, nimwe bubaha Imana amaso yahare, ngo ariko aravuga ngo ariko twebwe turi ibirangirire. Uretse mu isi Imana iratuzi, ijuru riratwemera, naho batakwemera uwagukoye amaraso arakwemera, kandi izina ryawe ritanditswe hano ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Utagira pasiporo ariko ufite identite muri Kristo, uri umuturage w'ijuru. Urara hariya bita muri Barinyahe, muri twatuzu tungana dutya, harya harabera. Mperutse kwasura umupfakazi, arambwira ati umwami yarayanganirije, nsanga yamuganirije ibyanjye, arara mu nzu isa n'umwobo. Nubwo tuzi ko batamenyekana, ariko ijuru riganira nabo, turi ibirangirire. Hahirwa uwubaha Imana akita ku mategeko y'Imana, uwo ntazanyeganyezwa kandi azibukwa iteka. Umugisha uheruka waho hano haravuga muri iyo Zaburi ya 12, havuga ukuntu umutima w'umuntu wubaha Imana umera. Haravuga ngo kandi uyu muntu wubaha Imana, ubu bwoko bwubaha Imana, umurongo wa 7 haravuga ngo ntazatinya inkuru mbi. Ntazatinya inkuru mbi kweli, ntazatinya inkuru mbi. Umutima urakomeye, wiringiye Uwiteka, ngo umutima urahamye. Ntazatinya, ngo kugeza igihe azabonera icyo ashakira abanzi. Muzi abanzi bacu Satani, abadayimoni, bya bindi bitugirira nabi byose, hari umunsi bizaceceka. Bibiliya iravuga ngo umutima w'umuntu wubaha Imana ngo ntutinye inkuru mbi. Nahoze nshakisha muri Bibiliya ngo nshaka abantu batigeze batinya inkuru mbi, bagize umutima ushikamye, kandi batigeze banyeganyega, kandi hari n'igihe ngo bituraga hasi, ngo ariko ntibatsindwe iteka. Hari igihe njya ngwa pe, harambarara neza neza. Bakristo b'inyarugenge ntinya abakristo babiri, ntinya umuntu uhora mu mwuka nk'aho adahura na shitani, ariko ntinya n'umuntu uhora ukonje nk'aho atigeze umwuka wera. Ubundi nyura mu misozi, nyura no mu mataba, ariko aho hose niko harushye iki umutima. Rimwe rero tuba twishimye, ubundi tukaba tubabaye. Ubwo nibwo buzima bw'abubaha Imana. Bibiliya ikavuga ngo uyu muntu afite umutima ukomeye kandi urahamye, ntatinya inkuru mbi, ngo kandi umutima uhora uhamye, ngo kuko ahora yiringiye Uwiteka. Gatanaza atangira indirimbo yavuze ngo nta wundi murengezi udukeneye, ngo arahagije. Kandi n'Imana iravuze ngo nzanye imbabazi kandi nze kurengera n'abatagira kirengera, mbabereye umuvugizi. Amen. Imana ibesha abatagira shinge na rugero bayubaha, kandi kavuganira abatagira ababavuganira. Kandi muri Zaburi hakavuga ngo abesha mu mazu
abatagira namba ariko bubaha Imana. Hano nagerageje kureba abantu abakiranutsi batanyeganyeze, ariko na hano barahari, natwe twese hari ibyo twaciyemo bikaguhuha, ariko wajya kwibona ukubona uracyari muri Yesu, bikakunyeganyeza ukarara urira mu ijoro ry'umubabaro, ariko bwacya umutima ukavuza impundu. Abubaha Imana baranyeganyega, ariko niyo baguye, umwanditsi wa Zaburi yaravuze ngo ntabwo barambarara, ngo kuko niyo baguye ngo ukuboko kw'iburyo kw'Imana kurabaramira. Yesu niwe kuboko kw'iburyo kw'Imana, niko kujya kuturamira. Umwuka wa Kristo ni ukuboko kw'iburyo kuramira abarambaraye. Muri Zaburi 143 hakavuga ngo ajya yemesha abahetamye. Hari igihe mu rugendo rugana mu ijuru umubabaro ushobora kuguhetamisha, ukajya ugenda uvuga uti ariko ahari nzagerayo, ahari nzagerayo, ese iki cyo nzagisimbuka, ese ko abantu bantaye aho Imana yarantaye. Wahura n'ibyanditswe byera bikakubwira ngo naho abantu bose baguta. Biri muri Zaburi 127. Zaburi 127 tafazari mu murongo waho wa 10, iryo jambo ryigeze rinyegura nahetamye, nahetamishijwe n'imibabaro. Nari mvuye mu ishyamba ryahitwa Gatoye, Katanazara hasi, kandi icyo gihe nari mvuyeyo natiye inkweto izindi zanshekeyeho, kandi narize ndi imaniste. Narangije imanite muri 80. Murabona ntari gikenya. Muri 80 imaniste bari bake. Twara icyo gihe badufata nk'abafite PhDs. Ariko icyo gihe Imana kugira ngo inyigishe kuyubaha, ikuraho buri kimwe cyose. Nakubwarimu ndakabura, nakubujera ndakabura, nakubuzamu ndakabura, nzi gutera inshingi nk'abarabi inyuma, nahiri kuntanganya n'ubutayo. Nananiwe cyane, wa mwijima w'ubukene, umwijima wo kubura akazi, umwijima w'inzara, umwijima wo abantu bari basigaye bavuga bati nta na diploma agira, abandi bakanuvuga ngo nta n'Imana agira. Buriya hari igihe ibyago bikuba abantu bakavuga ngo nta Mana agira. Nimushaka kubimenya muzasoma muri Zaburi. Icyo gihe mpura n'umuntu w'Imana, wubaha Imana kandi w'umukene, ubu arashaje, afite imyaka 87 aracyariho. Arangije arambwira ngo yewe mwa rikaramengo Imana yambwiye ngo usome. Ntazi gusoma n'ukuri, ntazi gusoma. Yitwaga Sara. Imana yambwiye ngo usome Zaburi ya 27 n'umurongo wa 10. Nugera iwawe uhasome, nta mwanya mfite ndashoje. Hasomye haravuga ngo ubwo data na mama bazanta, ngo Uwiteka azandarura, ngo nuko komera ukuka umutima, ngo utegereze Uwiteka kuko atazabura kukugirira neza. Hahirwa uwubaha Imana akita cyane kuri aya magambo y'Imana. Amagambo y'Imana yemesha abahetamye. Amagambo y'Imana akomeza umuntu ntawamusuye. Amagambo y'Imana ashingisha ibirenge umuntu wanyeganyeze. Uyu mukiranutsi rero haravuga ngo ntazita ku nkuru mbi, umutima urahamye. Kandi hakavuga ngo kubw'iyo mpamvu ntabwo azanyeganyezwa iteka, ngo kugeza igihe azarangiriza urugendo akabona Satani, akabona abanzi be. Iri jambo ry'imigisha nasomye umukiranutsi utazanyeganyezwa, utazibukwa. Nijoro nahoze nsoma amateka ya civilisation y'ibihugu byatubanjirije. Civilisation egyptienne. Abanyegiputa bigeze bakomera nkuko abanyamerika bakomeye, bategeka isi. Abaroma bigeze bategeka, baba barwanyi kabuhariwe. Nkunda gusoma ibitabo by'amateka. Hari umurwanyi wari ukomeye mu Baroma, yitwaga Alexandre le Grand. Yirirwaga rwana ku isi yose, kuko nta kindi Imana yari yamuhaye ku buhangange yari azi kurwana. Akarwana akagera mu Burusiya, akarwana muri Afurika zamu, aragenda bampatse ibihugu. Amaze gukomera, erega burya ntabwo yitwaga le Grand, yitwaga Alexandre. Ariko amaze gukomera aragaya, yiyongereraho le Grand, Alexandre mukuru, the Great, kugira ngo yitandukanye n'abamubanjirije bose. Umunsi umwe asanga umuntu w'umugiriki
witwaga Diyogene, yari umucuzi w'imiringa, yirirwa gahonda ibyuma agira ngo acuremo utuntu n'utundi. Ngo yari ku ifarashi y'inyumbu, abasirikare bamukurikiye. Ngo ahagaze hariya asanga Alexandre. Iyo Alexandre yatambukaga, nasomye amateka sanga yarakomeye pe. Atambutse ngo abantu baraza bahagara ku mihanda bati muhagarare le grand. Aratambutse Alexandre ngo akomeza guhonda icyuma ku kindi. Bati Alexandre, Diyogene bati yewe Diyogene ceceka, umwami mukuru Alexandre arazamutse, ceceka, aratambutse muha icyubahiro. Bose bahagurutse, Diyogene akomeza guhonda icyuma. Baramubwira bati ntabwo uzi umwami ukomeye wari we? Baravuga ati ninde wambuza gucura ngo mbone icyo ndya? Bati nta Alexandre the Great. Undi ati ariko yemwe hariho abantu pe uzi ko abahanga basa n'abakristo, abakristo bashize ubwoba. Baravuga ati Alexandre se ninde? Ati si wa wundi exposé à la mort. Aravuga ati il s'expose à la mort pour conquérir la terre qui finira comme une cendre. Ati ahora agenda rwana kandi iyi si azagera igihe nawe ahinduka umuyonga. His name, izina rye rizibagirana iteka. Ati mundeke nshure nawe mumureke arwane, hari ibyo ndeba ariko hari n'ibyo nawe areba. Torero, nawe iyi si imeze neza, naho kandi imeze nabi. Hahirwa uwubaha Imana akiringira Uwiteka, amaso ye akaba mu isi agakorera isi, ariko azi ko hakurya y'ubuzima tuzahura n'iyaduhamagaye kandi izaduha ibihembo birimo kutuzura no kudukiza umubabaro n'agasuzuguro n'urupfu iteka ryose. Hahirwa uwubaha Imana ajya akomera, adakomejwe n'ikindi, akomejwe n'amagambo y'Uwiteka. Kandi ntabwo azanyeganyezwa. Narebye mu Egiputa za piramide uko bazubakaga, byari ibintu binini, abahanga bizanga barabizi. Ariko hari n'igihe njya nibaza kuki twize histoire. Ubu bimariye iki kuri histoire imariye iki? Murareba iki mariye? Ndayikompara n'ibyanditswe byera. Narebye izo piramide ukuntu bazubakaga, ariho Abisirayeli bagokewe baboha amatafari babagirira nabi. Ariko uyu munsi mujye mu Egiputa zaribagiranye, zabaye ruine, byararangiye. Ariko umukiranutsi azibukwa iteka, izina rye ntirizibagirana. Muzi ko ibyo byose byibagiranye, ariko uyu munsi wa none izina rya Aburahamu rikaba rikibukwa, izina rya Yakobo rikaba rikibukwa, izina rya Asa rikaba rikibukwa, izina rya Hezekiya wasenze arwaye rikaba rikibukwa. Uzi ko ibindi byibagirana, abakiranutsi bakamamara. Kuva isi yaremwe kugeza uyu munsi ibyanditswe byera bagerageje no kubitwika, byanze gushya. Bishe intumwa, bahemukiye itorero, bararibuyanze, ariko kuko ryubatse ku mukiranutsi Yesu, n'uyu munsi riracyariho, riracyamamara. Niyo mpamvu hahirwa uwubaha Imana akita cyane ku magambo y'Imana. Igice cya 3 kiravuga ngo ariko umunyabyaha we azareba iherezo ry'abubaha Imana. Mumbabarire muhasome neza, haravuga ngo azahekenya amenyo, ngo azayaga. Kuyaga ni iki? Wakoreka isoro ry'amavuta, ubonye isoro ry'amavuta ukareba isoro rya fromage, iyo uyivanye muri frigo ubona ari ibuye n'uwakigutera cyakwica. Ariko shyira hari hanze ukabona neza riragiye. Niko Bibiliya ivuga ngo naciye ku munyabyaha utubaha Imana, ngo nsanga ameze nk'igiti ngo kinini cyishimye ubutaka, ngo kandi kigaba amashami hirya no hino, ngo ariko bwarakeye. Mumbabarire mwumva aho hantu uko ngenda nsaza, ngenda nsoma ijambo nk'abana, ariko ubu niko rivuga ngo narahanyuze ngo bukeye, ngo nsanga he ntahahari. Muri Zaburi ya mbere haravuga ngo
hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi. Murumva wa mugisha? Ngo kandi ngo uyu muntu ngo ntiyicarane n'abakobanyi, ngo kandi ntabe mu iteraniro ry'abanyabyaha, ngo ahubwo amategeko y'Uwiteka ngo niyo yishimira, kandi ngo akayatekerezaho ku manywa na nijoro. Ngo uyu muntu hari umugisha uzamubaho, ngo azahwana n'igiti. Ntabwo ari igiti cy'ishyamba, ntabwo ari inturusu, ni igiti cyera imbuto ziribwa. Ngo azahwana n'igiti cyatewe hafi y'imigezi, ngo kandi cyera imbuto zacyo igihe cyacyo, kandi ngo gihora gitoshye, ibibabi ntabwo byuma. Hirya akavuga ngo nta n'ubwo bene icyo giti gitinya umwaka wacanyemo amapfa. Mu buzima bwa gikristo hari igihe tugera igihe tugasanga ni mu mapfa, ukinjira mu iteraniro ugatahiraho, wajya gusenga ntivuge, waba urwaye ntibagusure. Ariko umuntu watewe mu ijambo ry'Imana ngo no muri icyo gihe yera imbuto igihe cyo. Kandi Bibiliya ikavuga hepfo ari ryo jambo rya nyuma, ibyago by'abatubaha Imana, ibyago by'abantu batubaha Imana. Hano Zaburi 112 haravuga ngo ariko umunyabyaha we ngo azabireba ahekenya amenyo ayage, ireruka riravuga ngo kandi icyo umunyabyaha yifuza. Mwahasomye ngo kizagira gite? Kizabura. Le désir, imyifurize y'ababi, kutubaha Imana, kuba umunyabyaha, kwanga kwizera Yesu, iherezo ni ukuzahekenya amenyo, ni ukuzayonga, ni ukuzabura ibyo wari ufite. Yesu yigeze aca umugani, abantu uyu munsi bagiye kubihimbamo évangile de prospérité, ariko sicyo yavugaga, yavugaga agaciro k'ubugingo. Aravuga ngo kandi hariho abantu babiri baturanye, umwe amwita ngo ni nyamutunzi, ngo yarabayeho mu buzima bwiza buguwe neza. Uko Imana iduha gutera imbere tukagira ubuzima bwiza, niko umwanzi atubwira ko tuguwe neza akatwibagiza ijambo ry'Imana. Ngo nguwo yaguwe neza ngo kugeza igihe watitaye no ku mukene. Ngo kandi hari umukene witwaga Lazaro, ngo wari utunzwe n'utuvungukira, ngo ariko yubaha Imana, ngo umunsi umwe bombi barapfa. Uyu mukene wubaha Imana, urumva kubaha Imana, kubaha Imana si ukuvuga ngo tuyubahe dukennye, oya tuyubahe tunakize. Ngo apfuye, ngo wajyanwa mu gituza cya Aburahamu, undi ngo arapfa baramuhamba. Mwabonye ikiganiro cyabo cyerekana ijuru na Gihonomo. Mfite agahinda kenshi muri iyi minsi ntawe ukigisha kuri Gihonomo. Abantu basigaye bavuga ijuru, bavuga imigisha, bavuga uburaya, bavuga visa, bavuga kugerekeranya amazu. Nta kibi cyo kugerekeranya amazu, ariko kuki batavuga ko tuzajya mu ijuru? Nta Mana ikivuga ijuru, nta Mana ikivuga ko itorero rizataha, nta Mana ivuga ko itorero rizagenda mu ibanga, nta Mana ivuga ko abantu bazatungurwa. Kandi Bibiliya iravuga ngo nkuko umurabyo urabiriza iburasirazuba ukabonekera hariya, niko kugaruka kwa Yesu. Ngo kandi ubwo bazaba bavuga ngo n'amahoro n'amahoro tuguwe neza, ngo niko kurimbuka kuzabagwa gituma. Hahirwa uwubaha Imana akita kuri aya magambo mu Byahishuwe, akavuga ngo kandi hahirwa usoma amagambo y'ubuhanuzi bw'iki gitabo kandi akayitaho, kuko igihe kiri bugufi. Imana idufashe kudapfusha ubusa iyi migisha. Imana idufashe kudapfusha ubusa umuhamagaro wacu, kandi Imana itugirire neza dukomeze kubaha Imana. Umwami araza vuba. Ujye genda uvuga ngo ndi umunyamugisha, ndi umuntu w'Imana, nagiriwe ubuntu, namenye Imana, I'm blessed. Ntukagenda uvuga ngo ndi umutini, ujye uvuga ngo ndi umunyamugisha, nubaha Imana. Ndasa n'igiti cyatewe hafi y'imigezi, ntunzwe n'ijambo ry'Imana, byaba none byaba nejo, nzimuka njye iwacu, bigutere kuririmba kandi uhumure, ntabwo uzanyeganyezwa, kuko Imana yemesha abahetamye, ikagirira neza abanyamubabaro, ikatuvira umucyo mu mwijima. Imana iduha umugisha kongera kwibuka ko turi abanyamugisha, twite cyane ku mategeko y'Imana.
Imana iduha umugisha ku bwa Yesu. Ndagusaba wowe uyu munsi wumva ko nawe ushaka kwinjira muri iyi migisha yo kwita ku byanditswe byera, kandi nawe wibagiwe ibyanditswe byera, ubwira Imana uti wongere kumfasha kongera gutekereza ku magambo y'Imana, kugira ngo mbashe guhagarara ku munsi w'umwijima, mbashe kutanyeganyega ku munsi w'amakuba. Ni icyifuzo, ariko Umwami atwigishe gukomeza kubaha Imana. Turi abanyamugisha ntituvumika kuko twamaze kubaha Imana. Mana yacu nkuru, uri uwo kubahwa, watugiriye ibambe kandi uduhaye ibyanditswe byera, ni amagambo y'ubugingo. Yeremiya yaravuze ari mu nzu y'imbohe, aravuga ngo kandi amagambo yawe amaze kuboneka ndayarya, antera ibyishimo n'umunezero kuko nitiriwe Uwiteka. Reka amagambo yawe abe mu bugingo bwacu, tuyishimire, tuba abanyamugisha, twaba dutunze, twaba tudatunze, twaba turwaye kandi turi bazima. Turagushimiye ko umukiranutsi atazanyeganyezwa, kandi turagushimiye ko umukiranutsi azibuka iteka ryose. Wubahwe, ugire neza buri muntu wese wumvise aya magambo. Umwuka wera akomeze kwigisha abantu kwita kuri aya magambo no kuyashyira mu bikorwa, kuko Umwami ari bugufi. Nuko wubahwe kandi ushyirwe hejuru ku bwa Kristo Umwami wacu.